Leontina umugiraneza ndabashuhuje nagira ngo tujyane ikiganiro kijyanye n'umwanya mwamaze gutorerwa wo kuzayobora ishyaka rya Gikristo aho mu gihugu mutuyemo nagira ngo mutubwire uko mwabyakiriye. Nitwa umugiraneza Leontine, nkaba nubatse mfite abana babiri, nkaba ndi no mu bintu byerekeye uburezi. Ndishimye cyane nk'umunyarwandakazi, nishimiye intambwe tumaze gutera, kumva yuko hari aho twaserukira tukaba twakora politike mu mahanga bakatwemera bakabona yuko turi abantu bashoboye. Njyewe ku bwanjye ni ikintu kinini cyane, ni ukumva dushoboye, ni ukumva umunyarwandakazi ashobora kujya muri politike akayijyamo no mu mahanga akerekana agaciro k'umunyarwanda. Ko mwarimu muri se mu buyobozi bwa diaspora nyarwanda muri Norvege, murabikomeza cyangwa murabihagaritse? Ndumva nta kintu cyampagarika kuba mu buyobozi bwa diaspora y'abanyarwanda ndahari. Ntabwo biri buze kumvuza kumva yuko nakomeza kuba vice president w'abanyarwanda ahangaha muri Norvege, ahubwo ni indi ntambwe nteye, kuko ubwo nabo nyine mbahesheje ishema, kandi nanone nkaba ryihesheje, kandi nkaba nshaka kugira ngo habemo benshi berekana yuko duhari. Ni nayo mpamvu no kubasezeraho ntabikora nonaha, kuko ndagira ngo njye nashobora no kubereka yuko dushoboye aho turi. Mugira neza, mbifurije imirimo myiza mwatorewe, kandi mbashimiye kubw'iki kiganiro tugiranye. Murakoze cyane ko mwafashe umwanya wo kumva yuko mwambaza, mukaba mwafata umwanya wo kugira ngo mbabwire inkuru nziza twese dusangiye. Mwakoze cyane karirimo.